Zaburi ya 91. Uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti, uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira. Kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura. Azakubundikiza amoya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we ni ingabo n'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Abantu 1000 bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa, ubone ibihembo by'abanyabyaha. Kuko ari wowe buhungiro bwanjye Uwiteka, wagize isumba byose ubuturo. Nuko nta kibi kizakuzaho, kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose. Bazakuramira mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Uzakandagira intare n'impoma, uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka. Kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza, nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu makuba no mu byago. Nzamukiza muhe icyubahiro. Nzamuhaza uburame, kandi nzamwereka agakiza kanjye. Zaburi ya 92. Zaburi iyi ni indirimbo yo kuririmbwa ku isabato. Ni byiza gushima Uwiteka no kuririmbira izina ryawe ishimwe usumba byose, kwerekana imbabazi zawe mu gitondo n'umurava wawe uko bwije, tubwira inanga y'imirya 10 na neberu, tubwirisha inanga ijwi ry'uwibwira. Kuko wowe Uwiteka wanyishimishije n'umurimo wakoze, nzavugishwa impundu n'imirimo y'intoki zawe. Uwiteka, erega imirimo wakoze irakomeye, ibyo utekereza bifite uburebure bw'ikijyepfo. Umuntu umeze nk'inka ntazi ibi, umupfu ntabimenye. Iyo abanyabyaha barutse nk'ibyatsi, kandi inkozi z'ibibi zose iyo zeze, ni ukugira ngo barimbuke iteka, ariko wowe Uwiteka ushyizwe hejuru iteka ryose. Dore abanzi bawe Uwiteka, dore abanzi bawe bazarimbuka, inkozi z'ibibi zose zizatatanywa. Ariko washyize hejuru ihembe ryanjye nk'iry'imbogo, nsizwa amavuta mashya. Kandi ijisho ryanjye ryarebye ibyo nshakira abanzi banjye, amatwi yanjye yumvise ibyo nshakira abanyabyaha bampagurukiye. Umukiranutsi azashisha nk'umukindo, azashyirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni. Ubwo batewe mu rugo rw'Uwiteka, bazashishira mu bikari by'Imana yacu. Bazagumya kwera no mu busaza, bazagira amakakama menshi n'itoto, kugira ngo byerekane yuko Uwiteka atunganye, niwe gitare cyanjye, ntarimo gukiranirwa na guke. Zaburi ya 93. Uwiteka ari ku ngoma, yambaye icyubahiro. Uwiteka arambaye, yikenyeje imbaraga, kandi isi irakomeye, ntibasha kunyeganyega. Intebe yawe yakomeye uhereye kera, wowe uhoraho wahereye kera kose. Uwiteka, inzuzi ziteye hejuru, inzuzi ziteye hejuru amajwi yazo, inzuzi zitera hejuru guhorera kwazo. Amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Ibyo wahamije ni ibyo kwiringirwa cyane, Uwiteka, kwera gukwiriye inzu yawe iteka ryose. Zaburi ya 94. Uwiteka Mana yo guhora inzigo, Mana yo guhoza inzigo, rabagirana. Wa mucamanza w'abari mu isi we, wishyire hejuru, witura bibona ibibakwiriye. Uwiteka, abanyabyaha bazageza he? Abanyabyaha bazageza he kwishima? Badundubiranya amagambo bavuga iby'agasuzuguro. Inkozi z'ibibi zose zirirarira. Uwiteka, bamenagura ubwoko bwawe, bababaza umwandu wawe. Bica umupfakazi n'umunyamahanga, bica n'imfubyi, bakavuga bati, Uwiteka ntari bubibone, Imana ya Yakobo ntiri bubyiteho. Mwaba ameze nk'inka mwe bo mu bantu, mwite kuri ibi. Mwabapfu mwe, muzagira ubwenge ryari? Iyashyizeho ugutwi ntizumva, iyaremye ijisho ntizareba, yihanisha amahanga ibihano ntizahana. Siyo yigisha abantu ubwenge? Uwiteka azi ibyo abantu bibwira ko ari iby'ubusa gusa. Uwiteka, hahirwa umuntu uhana, ukamwigishisha amategeko yawe, kugira ngo umuruhure iminsi y'amakuba n'ibyago, kugeza aho abanyabyaha bazacukurirwa ubushya, kuko Uwiteka atazata ubwoko bwe, kandi atazareka umwandu we. Kuko guca imanza kuzasubira ku kutabera, kandi abafite imitima itunganye bose bazabishima. Ninde uzahaguruka akantabara kurwanya abanyabyaha? Ninde uzahaguruka mu ruhande rwanjye kurwanya inkozi z'ibibi? Iyo Uwiteka ataba umutabazi wanjye, ubugingo bwanjye buba bwaratuye vuba ahacecekerwa. Nkivuga nti, ikirenge cyanjye kiranyereye, imbabazi zawe Uwiteka zarandamiye. Iyo ibyo nshidikanya byinshi bimpagaritse umutima, ibyo umpumuriza byishimisha ubugingo bwanjye.
mbese intebe y'abanyarugomo izafatanya nawe? Bagira amategeko urwitwazo rw'igomwa, bateranira gutera ubugingo bw'umukiranutsi, bagaciraho iteka amaraso atariho urubanza. Ariko Uwiteka ni igihome kirekire kinkingira, Imana yanjye ni igitare cy'ubuhungiro bwanjye. Kandi izabagaruraho gukiranirwa kwabo, izabarimburira mu byaha byabo. Uwiteka Imana yacu izabarimbura. Zaburi ya 95. Nimuze turirimbire Uwiteka, tuvugirize impundu igitare cy'agakiza kacu. Tujye mu maso ye tumushima, tumuvugirize impundu n'indirimbo. Kuko Uwiteka ari Imana ikomeye, ni umwami ukomeye usumba ibigirwamana byose. Ikuzimu hari mu kuboko kwe, kandi impinga z'imisozi nazo nize. Inyanja niye, niwe wayiremye, intoki ze nizo zabumbye ubutaka. Nimuze tumuramye twunamye, dupfukamire Uwiteka umuremyi wacu, kuko ari we Mana yacu, natwe turi abantu b'icyanya cye, turi intama zo mu kuboko kwe. Uyu munsi icyampa mukumva ijwi rye, ntimwinangire imitima nk'uko mwayinangiriye i Meriba no ku munsi w'Imasa mu butayu, ubwo ba sekuruza wanyu bangeragezaga, bakantata bakabona umurimo wanjye. Narakariye ab'icyo gihe imyaka 40, ndavuga nti, ubu ni ubwoko buhora buyoba mu mitima yabwo, kandi ntibamenye inzira zanjye. Nicyo cyatumye ndahirana umujinya nti, ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye. Zaburi ya 96. Muririmbire Uwiteka indirimbo nshya, mwabari mu isi mwese mwe. Muririmbire Uwiteka. Muririmbire Uwiteka, muhimbaze izina rye, mwerekane agakiza ke uko bukeye. Mwogeze icyubahiro cye mu mahanga, imirimo itangaza yakoze muyogeze mu mahanga yose. Kuko Uwiteka akomeye, akwiriye gushimwa cyane, kandi ateye ubwoba, arusha ibigirwamana byose. Kuko ibigirwamana by'amahanga byose ari ubusa, ariko Uwiteka niwe waremye ijuru. Icyubahiro no gukomera biri imbere ye, imbaraga n'ubwiza birahera he. Mwa miryango y'amahanga mwe, mwaturire Uwiteka, mwaturire Uwiteka ko afite icyubahiro n'imbaraga. Mwaturire Uwiteka ko izina rye rifite icyubahiro, muze mu bikari bye muzanye ituro. Musenge Uwiteka mwambaye byera, mwabari mu isi mwese mwe, muhindire umushyitsi imbere ye. Muvugire mu mahanga muti, Uwiteka ari ku ngoma, kandi isi irakomeye ntibasha kunyeganyega, azacira amahanga imanza zitabera. Ijuru rinezerwe, isi yishime, inyanja ihorerane n'ibiyuzuye, ikigarama cyishimane n'ibikirimo byose, nibwo ibiti byo mu ishyamba bizaririmbishwa n'ibyishimo imbere y'Uwiteka, kuko agiye kuza agacira abari mu isi imanza, azacira abari mu isi imanza zitabera, azacira amahanga imanza zihwanye n'umurava we. Zaburi ya 97. Uwiteka ari ku ngoma, isi yishime, ibirwa binezerwe uko bingana. Ibicu n'umwijima biramukikiza, gukiranuka no guca imanza zitabera n'imfatiro z'intebe ye. Umuriro uramubanziriza, ugatwika ababisha be impande zose. Imirabyo ye yamurikiye isi, ubutaka burabireba buhinda umushyitsi. Imisozi iyagira nk'ibimamara imbere y'Uwiteka, imbere y'umwami w'isi yose. Ijwi rivuga gukiranuka kwe, amahanga yose yarebye ubwiza bwe. Abasenga ibishushanyo bibajwe bakirata iby'ubusa bamware, ibigirwamana byose biramuramya. Siyoni yarabyumvise iranezerwa, abakobwa ba Yuda bashimishwa n'imanza zawe zitabera Uwiteka. Kuko wowe Uwiteka usumba byose, ugategeka isi yose, ushyizwe hejuru cyane y'ibigirwamana byose. Mwabakunda Uwiteka mwe, mwanga ibibi, arinda ubugingo bw'abakunzi be, abakiza amaboko y'abanyabyaha. Umucyo ubibirwa umukiranutsi, umunezero ubibirwa abafite imitima itunganye. Mwabakiranutsi mwe, mwishimire Uwiteka kandi mushime izina rye, ari ryo rwibutso rwo kwera kwe. Zaburi ya 98. Zaburi. Muririmbire Uwiteka indirimbo nshya, kuko yakoze ibitangaza. Ikiganza cye cy'iburyo n'ukuboko kwe kwera yabizanishije agakiza. Uwiteka yamenyekanishije agakiza ke, gukiranuka kwe yakwerekanye ku mugaragaro mu maso y'amahanga. Yibutsa imbabazi ze n'umurava we kubigirira inzu y'Abisirayeli. Abo ku mpera y'isi yose barebye agakiza k'Imana yacu. Mwabari mu isi mwese mwe, muvugirize Uwiteka impundu, musandure muririmbishwe n'ibyishimo, muririmbe ishimwe. Muririmbire Uwiteka ishimwe, mubwire inanga, muririmbe indirimbo. Muvugirize impundu imbere y'umwami Uwiteka n'impanda n'ijwi ry'ihembe. Inyanja ihorerane n'ibiyuzuye, n'isi n'abayibamo bose. Inzuzi zikome mu mashyi, imisozi iririmbire hamwe, iririmbishwe n'ibyishimo imbere y'Uwiteka, kuko agiye kuza agacira abari mu isi imanza. Azacira abari mu isi imanza zitabera, azacira amahanga imanza zitunganye. Zaburi ya 99. Uwiteka ari ku ngoma, amahanga ahinze imishitsi, yicaye ku bakerubi, isi iranyeganyega. Uwiteka muri Siyoni arakomeye,
kandi ari hejuru y'amahanga yose. Bashime izina ryawe rikomeye riteye ubwoba, ni we wera. Imbaraga z'umwami zikunda imanza zitabera, ni wowe uzakomeza ibitunganye. Imanza zitabera no gukiranuka ni wowe ubikorera mu ba Yakobo. Mushyire hejuru Uwiteka Imana yacu, kandi musengere imbere y'intebe y'ibirenge bye, ni we wera. Mose na Aroni bo mu batambyi be, na Samweli wo mu bambazaga izina rye, bambazaga Uwiteka akabasubiza. Yababwiriraga mu nkingi y'igicu, bakitondera ibyo yahamije n'amategeko yabategetse. Uwiteka Mana yacu warabasubizaga, wari Imana ibababarira, nubwo wabahoraga ibyo bakoraga. Mushyire hejuru Uwiteka Imana yacu, musengere ku musozi we wera, kuko Uwiteka Imana yacu ari uwera. Zaburi y'ijana. Zaburi yo gushima. Mwabari mu isi yose mwe, muvugirize Uwiteka impundu, mukorere Uwiteka munezerewe, muze mu maso ye muririmba. Mumenye yuko Uwiteka ari we Mana, ni we waturemye natwe turabe, turi ubwoko bwe, turi intama zo mu cyanya cye. Mwinjire mu marembo ye mushima, no mu bikari bye muhimbaza, mumushime, musingize izina rye. Kuko Uwiteka ari mwiza, imbabazi ze zihoraho iteka ryose, umurava w'uhoraho ibihe byose.